Guys mwiriwe neza. Ngewe basuhuza mumaze kumenyera nitwa Professeur Cyucyu ku bantu munzi cyane. Ntabwo nkunda kuza imbere ya kamera, ntabwo nkunda kuza mu itangazamakuru cyane ku bantu munzi, sinya nkunda no gukora ibiganiro ku ma YouTube channel. Iyo nkoze ikiganiro ngikora kuri televiziyo mu gihe bantumiye runaka bifuza ko hari icyo nabasangiza nk'abafana banje cyangwa se nk'abantu mukunda sinema nyarwanda. Aka kanya mfashe umwanya nza kuri kamera, mu by'ukuri ntago ibi bintu nigeze mbitegura, ntabwo nigeze mbipanga, nta nubwo nabishakaga. Ariko uyu mwanya ndavuze ngo why not? Nakumva ibintu nanjye nkabyihanganira, ngatuza, nkicara nkumva ko ntacyo bitwaye. Sibyo? Aka kanya umuntu wese ukunda showbiz nyarwanda nzi neza ko azi umuntu witwa Dorimbogo. Dorimbogo ni umwe mu bantu mu ba influencer beza bari bamaze gushyushya showbiz nyarwanda. Twumvaga buri munsi, dukunda ibiganiro bye, dukunda ibintu akora, dukunda uko avuga, dukunda n'uburyo ibintu bye bikoramo. Mwaramukunze, muramufana, mumwereka urukundo hirya no hino, ariko birababaje cyane kumva yahura n'ikibazo nka kiriya hakabura n'umwe muntu wavuga ngo yampaye ikiganiro kiracuruza, yamfashije gukora hit, kuzamura izina ryanjye riva ku rwego rumwe rigera ku rundi, ngagira icyo amufasha. Twese turabizi ubuzima ni gatebe gatoki. Uyu munsi waba uri mwiza, uyu munsi waba uri muzima, ejo ukaba utakiri muzima. Uyu munsi byakemera, ejo bikanga. Ariko umwana yarihirinze, akora buri kimwe cyose gishobotse cyangwa se gishoboka, akora iyo bwabaga, aradushyushya koko, araturyoshya, atwereka urukundo, atwereka n'ibyo yifitemo n'ibyo ashoboye. Ikinzanye kuri iyi kamera ntabwo ari ukubabwira ibyo, nta nubwo ari ukubibibutsa, kuko ibikorwa bye birivugira. Ahubwo ikintu kinzanye none ahangaha nagira ngo ni inengere itangazamakuru ryose ryo mu Rwanda, cyane cyane irikorera kuri internet, irikorera online. Twese twagiye tubona ibiganiro byinshi byakozwe nyuma y'uko batangaje ko Dorimbogo arwaye. Benshi muri mwe mubyita prank, abandi murabihakana, abandi ngo ni umukino, abandi ngo ni filime, abandi ngo ni bya bindi bya comedy. Why? Ikintu kimbabaje magingaya nuko itangazamakuru ryinshi ryahagurutse ryabonye umwanya wo kuvuga. Kuki mwumva ko muri showbiz nyarwanda iyo hagize umuntu uhura n'ibyago, ngaho wapfuye, uwabenzwe, uwanzwe, uwafashwe yiba, uwaketswe ibintu runaka, nibwo mubona umwanya wo gucuruza. Mwakoze ibintu byiza, inzezanyo zigishoboka. Ejo YouTube channel izahagarara mu Rwanda, izahagarikwa. Internet izakurwaho. Itangazamakuru ikora online izahagarikwa. Uzakora iki? Mwakikira ibibanza muzabamo ibintu bigishoboka. Impamvu y'ibi byose ndi kuvuga ibi byose, je ntabwo ndi umusesenguzi wa showbiz. Ariko niyo waba udatekereza wanareba. Niyo waba udatekereza wanareba. None ahangaha ikintu kimpagaritse kuri iyi kamera, ngiye maze kumva ikiganiro kirambuye cya Jihad na Brian. Ni abanyamakuru mwe. Turabizi neza muri aba influencer beza, bashoboye, basobanutse kandi bumvwa na benshi. Wenda nge kubwanjye kuva biriya bintu bya Dorimbogo byavugwa nibwo mbumvisha. Sibyo? Ndagira ngo nibarize itangazamakuru ryose muri rusange. Ba Pastor Claude bamugwiza baragiye bakajya bavuga, bakajya mu itangazamakuru cyane cyane nko kuri za 3D, niho bajyaga bakajya gukomoza ku biganiro, bakavuga ko biriya bintu Dorimbogo ari kwikora nyine ari prank, atari ibintu byanya byo bitari seriye. Abanyarwanda turabyumva, tubiha amatwi, abandi twandika ama comment, ariko ntitwagira icyo tubikoraho. Hari abihaye uriya mugore wo ku Gasaro TV ngo yagiye avuga agacomeka comokora, ariko ibyo byose mwarabyumvishe, muratuza. Ikibazo kirabaye, umwana yitabye Imana, mwese murahagurutse, abatarigeze bavuga mu gihe kiwe cy'ibyago cy'uburwayi bwe, muhagurutse mu rupfu rwiwe muje kuvuga. Brian na Jihad
reka mbabazi, sibyo? Keske nk'aba influencer twumva amakuru yanyu ya buri munsi, nk'aba influencer uposting ifoto yawe ikarebwa n'ibihumbi n'ibihumbi, nk'umwe influencer ujya muri kampani y'umuntu wakwemereye kumwamamariza ibicuruzwa bye bikagurwa, warinde kudafata intambwe ufate tike yawe utege ujye Kibogora ujye kureba ko dore imbogo arwaye by'ukuri. Ese ubona ko nta banyarwanda bakumva bagutega amatwi bemera ibyo uvuga ko ari ukuri? Twagiye tubona ibiganiro byagiye atanga henshi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Reka dufate kwa Irene Empire. Irene turamwemera neza cyane nk'umunyamakuru mwiza kandi ukoresha ukuri kwe, utajya wivanga, utajya uplakinga, uvuga ibintu tukabifata nk'aho biri seriye. Gufata ibikoresho byawe ukamanuka ukajya Kibogora kwivuriro mu byo guharanira uburenganzira bwa muntu, ukajya kwirebera neza ko uwo mwana bavuga ko arwaye ari prank cyangwa ari ibintu bya nyabyo. Erega mwibuke ko icyo mushinzwe ni itangazamakuru. Nta gitangazamakuru rikorerwa mu biro, nta gitangazamakuru rikorerwa muri ofisi, nta gitangazamakuru rikorerwa mu cyumba. Itangazamakuru rikorerwa ku muhanda, ni mu mihanda hirya no hino. Ni iki kivugwa? Kamemo birababaje cyane kumva ngo urupfu rw'undi mwana rwabaye nibwo muje kuvuga ibyakabaye byarakozwe. Nge nta nubwo nenga bari aba Pastor Claude abo bamugwiza ibyo bagiye bavuga, ntango nabo baravuze tumenya ko dore imbogo yararwaye. Ese uyo bataza kuvuga twari kuvuga ngo yishwe n'iki? Ahubwo mwebwe ndababaza nkamwe mwagiye mubyumva mukabiryamana mukabicejekana, mwari muri gukora iki? Nose Pastor Claude ni umunyamakuru? Ese abamugwiza n'abanyamakuru? Bariya n'abahashyi baza mu itangazamakuru kugira ngo bakore inkuru babone ibirayi by'abantu. Ahubwo we nk'umunyamakuru icyo ushinzwe no kuganiriza umuntu cyangwa no gushaka inkuru ukacukumbura. Yaba ibinyamakuru bivuga n'ibyandika mwese ntacyo mwakoze, ariko umwana yitabye Imana mwese mwahagurutse mwasakuje muri kuvuga reka induru mwayihaye umuntu. Shut up mwese mucejeke. Ibyo biganiro byanyu ubu nta nicyo bikiri kudufasha, nta kintu biri kutumarira. Nimba umwana yararwaye nimumweze ubufasha yarakeneye, ushobora kuba umunyamakuru udafite amafaranga yo kumuha, ariko ufite amaguru, ufite mikoro, ufite kamera, wemere kuvuga ati uko n'ukuri mpagazeho. Ariko abahashyi baraje barasakuje, namwe mugiyeho murasakuje murabafashe ngo bavuze nabi. Abana n'abahashyi wenda bari barishyuwe kugira ngo babone ibiganiro bakora. Twese turabizi mu itangazamakuru ushobora kujya bakagutegura bakakubwira tuza kuvuga ibi ngibi kugira ngo iyi nkuru yangize kwaza gucuruza. Ariko nkaho udaharanira inyungu, ntago ari amafaranga ugikeneye, amafaranga urayabonye, nabo ngabo uri guhamagara no kugira ngo ubishyure nuko ufite amafaranga. Urumva? Fata umwanya wawe wigerere kuri tele, witangaza inkuru bakubwiye, aho kugira ngo ubwirwe wakimenyera. Aho kugira bakubwire wakimenyera. Fata umwanya wawe, ufata amaguru yawe, ufata ibikoresho byawe, wimanukira ujye kuri tele. Nyamara mbona iyo hari umusitari bagiye gusinya amakontra muri kampani runaka mwese murahaguruka nabo batatumiye bakaza. Ahubwo n'utaje aza ari kuriga ngo kuki ngo mutambwiye ngo kuki mutemeye ko ninjira, kuki mukunda kabaye. Mwagiye mutabara mu gihe abantu babakeneye ubufasha mukabubahiriza mu gihe cyanyacyo. Mfite umujinya ku rwego ndi kumva buri muntu wese ko itangazamakuru bya online hano mu Rwanda dufitanye beef. Mumenye ko mu ndi midene, mu ndi mu myenda. Iki nicyo kiganiro cya mbere nkoze. Mfite umujinya narakaye, ariko mumenye ko mu ndi mu mwenda. Cyane cyane mwe muri kujya ku itangazamakuru mukibaraguza abantu bose social media ntacyo kiri kuvugwaho. Mwese mwibere ku rupfu rwa dore imbogo.
ariko uburwayi bwe ntimwigeze mubugeraho, ntimwigeze mubuvugaho, ariko mwasakuje, mwashukuye, muri kuvuga n'ibitambaye ishinge na rugero. Mana yanjye, social media uzadukorera ishyano. Birababaje cyane kumva n'ababyeyi ba Dorimbogo bari kuvuga ngo amafaranga naboneka yo kujya gushyinguza umwana aho yavuze ko ashaka ko bamushyingura. Murakicaye aho ngaho muravuga, cyakora nuko agiye ufata ubushobozi ukabuhereza abantu budakwiye kuba bufite. Ubundi bushobozi wagiye uhereza bari abantu bukwiye kuba bufite nk'abantu bafite umutima w'impuhwe, umutima wo gufasha, bagerageza kumenya inshingano zabo n'akazi kabo. Erega Jihadi uragiye uripafaguye, Brian uragiye uravuze ibintu, induru yihaye umunwa, urasakuje ngabo ngo nibikorye n'ibiki nabatsindwa. Ngewe ubu ntago aribo ndi kubara ikosa riri kuri mwe aba-influencer bakuru, ikosa riri kuri mwe aba-influencer bakuru, mutagize icyo mukora. Munyarwandakazi wowe uri kureba iki kiganiro, ndagira nkubwire ngo bari abantu bagiye babyita prank, nibyo kuko nabo bakoze amakosa, ntabwo nabona bavuga bizima kandi barakoze amafuti. Ariko reka twishyire mu mwanya w'itangazamakuru, twishyire mu mwanya w'aba-influencer tumenyere, dusanzwe tuzi, sibyo? Niba twe tubazi, akaba aribo dufata inkuru zabo tukazifata nkaho ari izanyazo, igicuruzwa bamuritse ku isoko tukakigura tuzi neza ko ari ikintu kiri karite. Nimba batarafashe uwo mwanya ngo bajye kwita ku uwo mwana bimenyera amakuru, bumvaga ko abantu bazaturuka hirya no hino tutazi, ibyo bazatuga byo tuzagenderaho, twe twemeye ibyo batubwira kuko ari byo twumvishe, twemeye ibyo batubwira kuko ari byo twumvishe. Ariko iyo tuza gufata umu-influencer mukuru tuzi dukunda kandi ukora ibintu bikamenyekana bikajya hanze, twagomba kugira icyo tubigenderaho. Nese urafata Pastor Claude uzagakora ikiganiro kirebwa n'abantu 5,000 10,000, ufate Mugwiza uzagakora ikiganiro cy'5,000 10,000, umushyire mu itangazamakuru, icyo kiganiro haye abantu 10,000 nabo bagereza abandi 100,000 mu magambo bababwira buri saganira uko. Ndagira ngo Roma nkubwire iki kintu, Brian, iyo ukoze ikiganiro kuri YouTube channel 100,000 barabyuzuye by'abantu bagukurikira. Jihadi iyo ukoze ikiganiro 100,000 barabyuzuye. Irene iyo postinze, buri muntu wese inkuru postinze yifata nk'ukuri, sibyo? Iyo mu postinze inkuru buri muntu wese yifata nk'ibintu biri seriye. Mwifata rero bari abantu bari aho ngabo babahashye, tutazi iyo bavuye, tutazi iyo baturutse. Nta nubwo ngene ko erega narebye kuri 3D ndebye ikiganiro Mugwiza yakoze, mbona abantu mwese mwakirebye kimaze kurebwa hafi $210. Sinima mukunda amafuti, ibintu bitajyanye murabikurikira kurusha ibintu bizima. Wenda byabaye, umwana yamaze kwitaba Imana, nta nicyo twakora ngo agaruke. Icyo twasaba Imana nuko yamuheruko ridashira kandi aruhukire mu mahoro, sibyo? Twebwe inshuti yari afite ntacyo twamumariye mu by'ukuri, ntacyo twamuhaye, ntacyo twamumariye. Mu gihe yaradukeneye twebwe ntabwo twamwakiriye, ariko twe mu gihe twari tumukeneye yaduha ibyo yari afite. Icyo twavuga ku giti cyacu, ngewe ntabwo nzi icyo natangaza, nta nubwo nzi icyo navuga, kuko ngewe byarandenze. Ndi mu bantu bumvishe irankuru intera agahinda gakomeye cyane, nararize ntajya mbasha kurira byoroshye. Ikintu cyandije nabonye ko duhombye umuntu w'ingirakamaro mu buzima bwacu, w'ibyishimo mu buzima bwacu. Bajya bavuga ngo ibyishimo birahenda. Uzakurikira amakuru neza ku bihugu byo hanze byateye imbere, nta kintu kipfa kubashimisha bakibona. Abo urwego rwo kugira ngo bareze ibyishimo byabo nyine ubone ikintu kibashimisha baraburenze. Ni cyagiye uzasanga muri bya bihugu byo hirya no hino bajya bakoresha ikintu bituma imirimo y'uburetwa abantu bajya gukoresha ubucakara.
ukabona nk'umuntu aragutwaye hirya no hino akuzanye kugira ngo ujye usambana n'imbwa ye kugira ngo we ibyishimo bye mu mutwe aba ariho bituruka. Urwo rwego rero twebwe ntabwo ariko turabona nubwo twiza kuzarugeraho, ahubwo ibyishimo twahabwa abakaduhaye ibyishimo ababiduha babiduha ku buntu, ariko tukabakiriza umunabi, sibyo? Nimba dore imbogo yaratangaje mu itangazamakuru, nkeneye amafaranga runaka, nkeneye ubushobozi, nkeneye ko wamfasha yandwanaho, akabisaba, kandi koko mu by'ukuri niyo yaba ari puranka, niyo yaba ari filime, amaso yacu gutandukanya umuntu muzima n'umuntu urwaye ntago byatunanira. Turetse indambi, ingeso mbi, gusenya rubanda nyamwinshi, gusenya ibyo umuntu yagezeho, ntago byakunanira. Urumva? Wenda twese nta wari uzi ko igihe kiba ari iki ngiki, kigiye ngiki kizagira Imana ikamuhamagara, ntabwo twari tubizi pe. Ariko byibuze twakabaye twaratekereje nk'abantu bakuru, tukavuga ngo reka tugende twigerere kuri tele tugereyo. Wenda ubushobozi bwanjye sibwo bwawe, ubushobozi bwawe sibwo bwanjye, ngiye none ngashobora kuba ubushobozi bwanjye mfite ari ubw'ukonje kuri kamera none, ariko se wowe uri njyewe? Banyarwanda, banyarwandakazi, ubu turi kwera iyihe mbuto? Turi kwera iyihe mbuto nimba dutegekwa kugira urukundo, gukunda bagenzi bacu, kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ibibazo byanjye bifata nk'ibyawe? None mugenzi wawe arahura n'ikibazo gikomeye nka kiriya, ukabireba ugatera agati mu ryinyo. Ndababonye ntimumbonye, itangazamakuru ndaribonye ntirimbonye, ab'influencer ndababonye ntimumbonye, baba nimwirwa mu posting ibintu za hato na hato, ndababonye ntimumbonye. Gusa ariko mwarya mwagira, mundimu umwenda, mundimu ideni, niyo napfa none cyangwa ejo, umwenda mundimu muzawunyishyura byakanga byakemera, muzawunyishyura. Cyangwa se itangazamakuru ujya wumva ukuntu badumba bahamagara bajya live kumva akabwira umuntu runaka bari gukorana, cyangwa se uwo bagiranye bifu, ngo nakuzimya ukibagirwa aho waturutse kandi atari wakuzamuye. Ariko nanjye ntawe uzi icyo nshoboye, ntawe uzi icyo nshoboye. Nahindura byinshi mu mwanya nk'uwo guhumbya, nahindura byinshi mu gihe nk'icyo guhumbya, nkabihindura ntacyo nkoze, nkabihindura ntawe nkozeho. Isengesho ryonyine ryahagarika byinshi murimo, byinshi mutakoze, byinshi mwirengagije, byinshi mwagombaga gukora kugira ngo uriya mwana yitabweho. Mundimo umwenda, mundimo umwenda kandi w'igihe kirekire. Abo mvuga nta bandi, social media zose, cyane cyane itangazamakuru, aba influencer muzwi, mufite izina riremereye kandi rikomeye. Fava, icyo navuga cyo, Imana ikwakire mu bayo kandi uruhukire mu mahoro. Gusa aho uri n'Imana imenye ko uri mu mitima y'abantu benshi. Wenda amakosa wakoze yo ntiyabura, ariko n'ibyiza wakoze nibyo byinshi, niko ntekereza. Mu gihe cyawe cy'urubanza
Imana ifite aho ikizagukoraho, sibyo? Okay. Ntabwo nje kuri YouTube kuko ngewe nkeneye abasabu, ntabwo ari uko nkeneye views, gusa icyo nkeneye ni uko mwumva mugatega amatwi, sibyo? Ni uko mwumva mugatega amatwi mukanariza mugashyira mu mwanya, mugashyira mu gaciro. Ese uwagize neza akigendera, umusanzu wacu, uruhare rwacu ni uruhe? Uwakoze uko ashoboye ngo twishime, uwadusabye ubufasha tubufite ntitubumuhereza. Ese nyuma y'ibintu byose bibaye dukuyemo irihe somo? Banyarwanda, banyarwandakazi, ni iki dukeneye kwiga muri ibi bintu? Ni iki dukeneye kwiga mu ibi bibazo duhuye nabyo? Kandi hari abantu muri aho ngaho mudafite isomo iri rimwe mukuye muri ibi bintu. Ukaba uri aho ngaho utuje gusa usinzira uvuga ngo bibaho, ngo ni ubuzima bwa buri wese, ngo nawe ejo byakubaho. Kame erega numvisha hari abantu babinegirije. Nk'uriya muturage wajyaga gukora title yo kuri YouTube cyane ivuga ngo byamushimishije, ngo kubona dore imbogo yitaba Imana. Nta rupfu rwiza rubaho, nta mujinya mwiza ubaho, nta n'akababaro keza kabaho. Ndagira ngo mushyire iri jambo mu bwonko bwanyu, mu bwenge bwanyu butekereza. Kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Numara gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, urajya wicara uha agaciro buri kibazo cya buri umwe. Urajya wicara buri wese nagutura ikibazo cye ugifate nk'aho ari icyawe. Tureke ishyari. Kameme benshi numvishe muri kubidisikasingaho muvuga ko dore imbogo yarozwe. Nibyo koko, reka tubyumve, tubyemere ko tutabyemeye. Birashobora koko yarozwe, ariko se reka nibarize, wowe wamuroze, wowe wafashe umwanya ukaroga dore imbogo, bizakumariye iki? Nyuma y'urupfu rwe se yungutse iki? Ndagira nkwibarize, basi wigeze uhabwa amakuru ko akazi yakoraga uzagakora? Bigeze bakubwira ko social media twigagaho nazo zokayitwikaho? Bigeze bakubwira ko channel yiwe yari afite uzaza ukayikoreraho, cyangwa amafaranga yamwe uzayahembwa? Tujye twiga kuba macuwa. Amashyari nk'ayo nayumvaga kera ngo abantu barogesha abandi mu buryo bwo kugira ngo nyine ngo hiti yabo itazima. Simbizi niba yarogewe Nyamasheke, simbizi niba yarogewe Kigali, simbizi niba ari byo yoherejwe. None nabonye n'indi njiji ikigorya umubiri, igicu kigorya umubiri wose kiri gusakuza kivuga ngo yahawe amafaranga ntiyabasha gutanga neza ibyo yabwiwe. Harya ngo ninde uriya kijya cyitaho nimba ari Imana y'iki? Ntabwo nkizi, nta nubwo ngo nkimenye. Urumva guys, hari abantu benshi muzi ko muzazamukira kuri iyi nkuru ya Vava. Hari abantu benshi mwibwira ko muzatwikiraho mukaba abandi bantu. Uzaba imbwa n'ubundi ahora ari imbwa. Nimba uzi ko inkora ije kugukiza, urushijeho gukena. Nimba uzi ko urupfu rwa Vava ari ruje kuriraho, inzara izakwica. Nimba uzi ko
urupfu rwa Vava ari ruje guteraho imbere. My friend, nayo ibirayi uzayabura. Ariko reka nkubwire, tujye tuvuga make, dukaraga ururimi kabiri mbere yo kugira ibyo tuvuga. Wowe uri kwitapagura uvuga ngo ashimishwe n'urupfu rwa Dorimbogo, ejo hari igihe uzitaba inkiko ubuyobozi utazi. Wowe uri kuvuga ngo hari amafaranga wenda ngo yakoresheje bene ari amafaranga nimba arayikuze nimba sinzi uko mubivuga, ejo nawe ushobora guhamagazwa. Niba hari icyo mvuze mu kiganiro na meshoninze kitari ngombwa, nanjye muzampamagara, sibyo? Sinjya nkunda kuza imbere y'itangazamakuru, sinjya nkunda gukora ibiganiro, sinjya nkunda kuza imbere ya kamera mu bintu nk'ibi ngibi, ariko kubw'umujinya mfite n'agahinda nibyo bitumye izi imbere yanyu. Kubw'umujinya n'agahinda nibyo bitumye izi imbere yanyu. Kumeshoninga ku itangazamakuru rya fake kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Okay, leave it. Enough is enough. Enough is enough. Agahinda mwateye Dorimbogo ajyanye, agahinda mwateye famiye ye, mwagiye muvuga ibintu bidafutuye. Ubu ndi kwibaza umubyeyi we ukuntu ari kwiyumva. Umwana we yaratabaje, wenda arishimiye ko umwana we ari i Kigali, ari gukora, afite abantu bamukunze kandi bamwemera. Ariko Kamemu yakubufasha, ni yakubufasha agereba kuri social media, yumva abandi bantu bavuga ati mwana ngo kwirwaza. Wenda umubyeyi ababajwe nta ntari gukura amafaranga yo kuvuza umwana we, atewe agahinda no kwibaza ngo biravahe, biragenda bite. Ariko uriho urasakuza, urimo urubeka imbehe y'undi mwana ngo ari kwirwaza. What the fuck shit. Okay, munyarwandakazi, reka ndekera kuko kuvuga menshi siko kuyamara. Mvuge duke noza akarenge, sibyo? Icyo nakubwira gusa, ubujyanama nge natanga, inama yanjye itaragakecuru, twige kubaho dukundana, twige kuba inshuti, twige kumenya gutanga ibyo dukenewe mu gihe nyacyo, mu gihe cyangombwa. Twirinde guhubuka, twirinde n'abatuyobya batujyana mu nzira zidafutuye. Erega ibi bintu hari ikintu biba bitwigishije. Mujye mwibaza, hajya kubaho kwanga umuntu yanga mugenzi we. N'ubundi ni inyigisho nk'izo twagiye twumva ku maradiyo runaka, ariko uyu si uwo mwanya twese twamaze kuba banajua, twamaze kuba bamacuwa mu mitwe yacu, twamaze guca ubwenge, twamaze kwisobanukirwa, twamaze kumenya abo turi bo. Twige kugira urukundo, twige kuba inshuti, twige kuba abo dushaka kuba, ntitwite ku by'abandi, sibyo? Icyo nakubwira cyo kunda mugenzi we nk'uko wikunda. Nge nari Professeur Cyucyu aka Derek, ntabwo nkora itangazamakuru, nubwo naryize ntabwo ndatangira kurikora, ariko njanga kubw'agahinda n'akababaro. Kandi wewe ubashe kubona kino kiganiro, gerageza ugisharinge kuri mugenzi wawe utacyumvisha. Muri comment aho nakoze amakosa nyine munkosore pe, munyereka aho nakoze ikosa, nikosore mu mbwanga ngaho wavuze nabi mu buryo butari ngombwa. Ariko byibuze Kamemu tumenye abo turi bo, twisobanukirwe, tumenye n'ibyo dushaka. Rest in peace kuri Dorimbogo Vava wacu.
turagukunda nubwo tutakwiyeretse uko byari bikwiye, ariko tuzahora iteka twumva ko wari uwacu.